Munwa mwana. Noneho njye umunsi ninabona yo kurya, umunsi ndatuburira abantu mbamare telefone sha. Wowe muzungu, narare umunsi, ariko tuburira umutuku n'umukara kuko ka kajama katinze. Ubundi ubu ngubu mba ndi gukwakwanya mbona yo kurya. Muzungu narare, ariko tombora bwanyereka none yahita nahita ndabigenza. Ubundi tujye duterekaho byose, imizigo yanjye niyinamukira kugira ngo tugereje karera. Ndabarya uzana umugore tugusubiza undi, za telefone tuguha indi, utanga amafaranga tugukubira kabiri. Muzungu narara hano, turakina neza rwose, tukaguhemba bishimishije. Abakiriya nabuze umunsi sha. Nawe iseta nimba ndayigumaho. Sawa bro. Ah, salama boss, karibu kiriya. Hano ngo ni gute se? Hano turakina muzungu narara, kubona amakarita atatu hano, uyu muka hano, uyu mukarita. Oya, wikirwa wirushya, ibyo ngibyo ndabizi. Eh, urabizi. Ahubwo twagiye. Noneho utangira ndebe. Hano. Kurya ni gute? Kurya Kurya. ni gute? Eh, usanze nayo ya mitwe yanyu ndayizi. Oya boss, boss, ntabwo biroroshye. Hano ndakurya, uraba wariwe kubibona hano karibwa iyi ngiyi y'umukara ukarya, noneho tugakina neza, nkakubwira ati ya yindi nimba wayibonye iyi ubundi ugaterekaho telefone, nkakongeza indi, amafaranga ngakuba kabiri, umugore urabyumva nawe. Oya. N'inkweto byose, ndabona nambaye n'agakweto keza. Telefone urayitumye ngo ubwo ngubwo? Ndetse nkwiye. Hafi ya mungu ngewe nayibonye. We rambikaho, nimba wayibonye rambikaho. Nayibonye, niyi. Akumira n'umusozi w'ifundi seriye, warebye neza. Ibi ni iki? Ngewe mba narebye neza, nanitegereje, yegure noneho maze ngewe nkwereke. Kambanza ukiriho na telefone, noneho kanyikureho neza witonze, tayari. Ukandira telefone si ubwo ibyo byakunda? Oya, n'ibindi byose ndabisheta, ngewe ndi umuhebyi. Ngewe ndarisheta. Eh, nta kibazo, nta kibazo. We noneho ishete, nurya ndagusubiza telefone yawe. Nta Niba wayibonye kibazo. neza, urize ebyiri zisigaye turavuga. Shyiraho neza, ishyireho. Ni iyi ngiyi rwose. Iyi ngiyi warebye neza? Oya, njye nashyizeho umuzigo wanjye w'agakoti, kiriho n'ingoro za telefone yanjye gusa. Urimo urambika ukabona njyewe meze nk'ikinyoni. Gira faster faster cyangwa unakirere ntitugurobo isubize ibyanjye. Uri serious? Dukomeze dukine, nta kibazo. Oya, ahubwo reka nze nicare n'umukino tuwitondere tuwunonosore, njye n'ibyanjye byose ndabishyiraho, nta kibazo. Si warebye neza? Iyo ngiyo. Wayibonye yari ko wikanga se? Ubundi dukomeze dukine, kuramo n'izo nkweto. Ahubwo njyewe nakwemereye ko ndagukubira kabiri, kuramo n'izo nkweto dukine umukino wisanzuye. Yesu Kristo Nazareti, Yesu koze Mana yanjye, urebera imbese ko wamanutse ukandura k'agahinda kanyishe koko kanzi kubona. Zikuremo, kuramo wowe dukine. Ndagerekaho byose njyewe nta kibazo. Ku Mana yanjye, ubundi wansubije ibyanjye tukarangiza. Dukomeze dukine. Wowe waje mu mukino, kandi iyo wawujemo usanga ugenda uriye cyangwa urire. Agahinda k'inkoko mbi kamwe n'inkike yateye mu ngizi. Shyira hano izi nazo tugiye kuzikina. Canga. Gucanga, kurikirana umukino neza. Umukino sinjya nibyo umbwiriza, uwo muro ngiye ndabizi, ibyo ngibyo se ko ari ukura wamfatiranye. Iyi ngiyi uba wariye, ubibona umutuku uba wariye, umukara ukarya, umutuku ukareba. Noneho ngiye kuzicanga neza. Agahuru k'imbwa karahiye. Umuntu w'umugabo kuko ndanze nkubyinda mu mateke. Ubusa kunze bwira umugore ko ibintu yasize. Ahubwo rwaburigiye ku musozi. Wowe niba ushaka kugaruza ibyawe, shyira n'aka kabogisi kawe, ubundi tugaruza ibyawe byose, ubundi uhite witahira. Oya nta Madamu kibazo. wataza no kuvuga ati umugabo wawe twamugira ute, wigira vuba rwose. Reba icyo gicucu nacyo utekereza nk'ijeri nk'imbata, ndakunda gusange se nawe nabumwe. Nawe nambaye ikibuno gusa. Wowe uzapfa nzagaruka kukureba dukine. Ntari buzagaruka uzasanga niteguye. Tugabo tutugwa turagwira. Buriya aragenda abwira umugore we ngo imyenda yashyize. Genda. Mada ya myenda yanjye barayiriye. Mbega shop wari watunga igikoresho gihenze ariko udafite ubwirinzi bwacyo. Ibikoresho byinshi byo gucomeka warabuze aho wagurira raronje. Wari wagenda ugakererwa kubera yuko wabuze isaha yo kwambara. Wari wakora siporo se ukaza kubangamirwa n'urusaku abandi bafite. Ngwino utembere hano munsi ya controle kwa J Paul Montana. Afite ibikoresho byiza, ama accessoires y'amatelefone, ya computer, ibintu byose bya electronique abifiteho hariya kandi ku giciro cyiza. Uramanuka gatoya munsi ya controle technique, byose ubihahe: screen protector, charger, raronje, amasaha, amatelefone y'ubwoko bwose na ya masharijeri agufasha gutebuka ukagera mu kazi ntukererwe ku mukoresha wawe. Ugufitiye radiyo nziza, sharijeri, amabatiri y'amatelefone y'amoko yose, bluetooth ku bajene bakeneye kumva uwo muziki bawugendana mu muhanda, buri gikoresho cyose, amaposhete y'amatelefone, ama ekuteri n'ibindi. Ku bundi busobanuro hamagara kuri nimero iri kuri screen yanyu. Muze mwese murisanga.